Muraho bakunzi ba BTM TV, ndabakunda, murabizi, muri abantu banjye murankurikirana, ariko uyu munsi nuzuwemo, muri iki gitondo nuzuwemo n'urukundo rwinshi rwo kugira ngo twihererane n'Imana, tuganire n'Imana, tuvuge ibyayo. Rero nakomeje nuzuramo ibintu byinshi, ariko ndumva nifuza ko twaririmbana indirimbo ya 50 mu ndirimbo zo guhimbaza Imana. Rero dufatanye, singira ijwi ryiza, ariko icyo mfite ni uko nkunda Yesu, nkunda kumuririmbira, nkunda kumuhimbaza, nzi neza ko Uwiteka ibyo yanshyizemo uyu munsi biri bukunde. Murakoze cyane, reka turirimbane. Muze mwenyine twihererane, munsanga ahantu hatari abantu, dore imiruho irabarembeje, urusaku rurabaruhije, mureke ibyifuzwa n'ab'isi, mushake ibyahishwa abanyabwenge, njyewe na data tubana namwe, ni muri mwenyine turi kumwe. Murajye mumbwira ibyo mwibwira, ibyo muvuga n'ibyo mukora, mu miruho yanyu munaniwe, bimenywa n'uzi imigambi yanyu. Inzira iraruhije mwitange, mutazananirwa mukigenda, murya umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Murya umutsima utera imbaraga, munywe no ku mazi y'ubugingo. Nuko mukora imirimo yanyu, nzajya mbafasha mu mibabaro, Uwitanga nzamugororera, ndaza vuba umuseke utambitse, Uwitanga nzamugororera, yo ndaza vuba umuseke utambitse. Data twese uri mu ijuru, Mana nyamana, igitondo nk'iki twongeye gushima izina ryawe, twongeye guhimbaza izina ryawe. Waturinze, wabanye natwe iri joro, watugiriye neza, niyo mpamvu aka kanya Mana natwe tuje tuguhimbaza, tugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe, tugushimira uburinzi bwawe bukomeye ukomeza utugaragariza mu minsi yacu yo kubaho hano muri ino si. Ngaho bana natwe utugirire neza, kandi ukomeze kutwereka inzira yo gucamo, ukomeze kutugira uko ushaka, ntitube uko twebwe dushaka, ahubwo ni ukuri imigambi yawe myiza idusohoreho. Ngaho abana natwe utugirire neza, byose ni mu izina rya Yesu Kristu, urakoze, amen.